Equater cyangwa se Equater ukaba umurongo ugabanyamisimo kabiri, igice cy'amajyaruguru North Hemisphere ndetse n'igice cy'amajyepfo South Hemisphere. Uyu murongo wa Equater ufite aho ushushanyije neza gusa unyura muri koma y'isi kuri longitude ya dogere 0. Muri ibi bice unyuramo niho izuba rirasira rimwe kandi hakaba ubushyuhe bwinshi kurenza mu bindi bice by'isi. Uyu murongo rero ukaba uca mu bihugu 13 gusa ku mubumbe wose, harimo nk'igihugu cya Equater. Ibindi bihugu byo ku mugabane wa Amerika bicibwamo na Equater harimo Colombia ndetse na Brazil. Ugakomeza ugaca mu nyanja ngari ya Atlantique, ugahingukira muri Sao Tome ku mugabane wa Afurika, ugaca muri Gabon, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Uganda, Kenya ndetse na Somalia. Ugakomereza mu nyanja y'Abahinde, ugahingukira mu birwa bya Maldives, maze ugakomereza muri Aziya aho unyura mu birwa bya Indonesia, mu gihugu cya Kiribati, ukomereza mu nyanja ya Pasifika. Ibi bikaba ari byo bihugu 13 binyurwamo na Equator ku mubumbe. Uyu murongo ariko nunyura neza ku butaka bw'ibihugu byose, kuko ngo muri Indonesia, Kiribati ndetse na Sao Tome and Principe naguca ku butaka bw'ibihugu, ahubwo unyura mu turere tugizwe n'amazi tw'ibyo bihugu.